Byiza mwese mukomeje kurikirana ndizino turi n'urubuga rubanyurizaho amasomo y'umuziki, inama ndetse n'ibindi byose byerekeranye n'umuziki. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ikintu ushobora gukora cyangwa se tugiye kurebera hamwe routine ya professional ushobora gukora buri munsi. Niba utari gukora warm up uri kwangiza ijwi ryawe. Kora warm up buri munsi mu gihe uzi ko ugiye kuririmba, kuko warm up izagufasha gukura ijwi ryawe kuva ku rwego rumwe kugera ku rundi. Yes, hari routine rero tugomba gukora mu bijyanye na vocal warm ups. Mu bijyanye na vocal warm up, routine ya mbere ni breathing y'iminota ingahe? Y'iminota 2. Ushobora gukora wende iyi cyangwa se ugakora bimeze bite. No kuvuga ngo iyo mvuze mba nkubise kunda, nkubitinda ijya imbere, no wamuka ugashiramo. Routine ya kabiri ugomba gukora niyo twita lip trill. Nayo ugomba kuyikora like nk'iminota 2. Then routine ya gatatu cyangwa ikintu cya gatatu, umwitozo wa gatatu ugomba gukora buri munsi mu gihe uzi ko ugiye kuririmba, ni umwitozo wa humming. Cyangwa ukayihaminga gusa. Yes, ukagenda ukora icyo twita guhaminga scales. Do re mi re do, do re mi re do, do re mi re do. Yes, noneho hari exercise like example nshobora kuba ahangaha, exercise example yo dushobora kuyikoramo. Do re mi fa so fa mi re do. Wenda mu buryo bwo guhumeka, turayikora mu buryo bwo guhumeka. Do re mi fa so fa mi re do. Do re mi fa so fa mi re do. Do re mi fa so fa mi re do. Rakushize. Do re mi fa so fa mi re do. Lip trill no. Do re mi fa so fa mi re do. Do re mi fa so fa mi re do. Humming. Do re mi fa so fa mi re do. Do re mi fa so fa mi re. Do re mi fa so fa mi re do. Do re mi, do re mi, do re mi, do re mi, do re mi fa so fa mi re do. Do re mi, do re mi, do re mi, do re mi, do re mi fa so fa mi re do. Do re mi, do re mi, do re mi, do re mi, do re mi fa so fa mi re do. Yes, ngiyo imyitozo nari nabateguriye ushobora gukora ya routine
buri munsi, ukayikora buri munsi, nta gucika intege. Ijwi riba flexible, rikoroha kandi rikaba ritakomerezwa cyangwa se rikaba ritakomerezwa kubera ko ritozwa cyangwa se rishyushywa mbere y'uko rikoreshwa mu buryo bwo kuririmba. Yes, mukomeze kugira ibihe byiza. Wifuza kuba waba umwe mu banyeshuri ba Niba Utari, nyandikira kuri nomero uri kubona aho ngaho.